Muraho murakoma amashyo, ikaze ku mateka nyarwanda. Nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuzi. Umuzi wa rusuka mu Rwanda. Noneho tugiye kuvuga amateka tudateruye ku muntu umwe nk'uko twabikoze mu gice cyabanje, ahubwo tugiye kubikora dutereye ku bantu benshi bakomotse kuri rusuka, tubanje no kubona abaribo. Kuvuga umuzi w'umuntu ni ukuvuga ikintu yasize kikiriho akibukirwa. Rusuka ibyo yibukirwaho, icya mbere ni abantu bamukomokaho bakiriho. Bivugwa ko Rusuka yabyaye abana batandatu barimo abahungu bane. Abantu bariho tuzi bamukomokaho ni abakomoka ku bana be batatu twabashije kumenya bagifite imiryango ikiriho, ari bo Gasindikira, Nyombya na Rukikana. Abandi ni Rugango waguye ku rugamba ari ingaragu, hakaza Tanzi n'umukobwa utibukwa neza. Abo bana batatu bagifite imiryango iriho, Rusuka yaba yarababyaranye n'umugore we umwe twamenye witwaga Mayanja wakomokaga muri Ndorwa, akaba yaramushyingiwe n'ibwami. Mu basize abana benshi, uw'ingenzi ni Gasindikira, bavuga ko yabyaye abana bageze kuri 45 ku bagore benshi batandukanye. Umugore wamenyekanye cyane ngo utaragera gukwasa ni uwo nawe yashyingiwe n'umwami wari umunyankorekazi witwaga Kamushaga, nyina wa Kamaka, n'umukobwa witwa Nyamahunge. Abandi bagore be ntabwo twabashije kubamenya. Iyo witegereje ubona ko Rusuka yaba yarapfuye ashaje cyane, agejeje nko ku myaka iri hafi cyangwa irenga 100, kubera ko Rwogera ajya kubaka i Kaganza hafi yo mu Ruhango, ahahoze ari muri komine Kigoma. Yimuye inkike ya Rusuka ijya munsi y'urugo rwe, kandi tuzi ko ingoma ya Gahindiro n'iya Rwogera zamaze imyaka 107, nk'uko tuzayibona mu bindi bice. Kandi bikaba bigaragara ko igice kinini cy'iyo myaka ari icya Gahindiro cyihariye imyaka yegereye 70, bitewe n'uko Rwogera yatanze adashaje nka se Gahindiro, we kandi akaba yaravutse agahita ahabwa batisimu y'ubwami, bitewe n'uko umwaka yavutsemo ari nawo yimyemo. Niba rero tuzi ko Rusuka yari abyaye Gahindiro, ni ukuvuga ko mu rwimo rwa Rwogera Rusuka yari agejeje ku myaka yegereye 100. Icyakora n'abavuga amateka ye bavuga ko yapfuye ashaje, kandi nyamara batazi kugereranya ibintu nk'ibyo by'ingoma ya Rwogera na Gahindiro, twe twaherewe twemeza ko yaramye cyane. Umuvumu ugaragaza itongo rya Rusuka uracyahari aho i Kaganza hamwe n'ibigabiro bya Rwogera. Uwo muvumu bawita igiti cya Rusuka. Usibye ibigabiro bya Rwogera n'icyo giti cya Rusuka, aho i Kaganza haracyagaragara ibiti byitwa Imana ya Sezisoni, ariwe Rwabugiri, byerekana aho bashyinguye Imana yamwereye baraguje kugira ngo yime. Ikindi gitangaje ni uko n'urwina Rwogera yataragamo ibitoki rugihari. Aho i Kaganza kandi twabonye ko ariho Rwabugiri yimiye, akaba ari naho we n'ababana babyirukanye bari inshuti cyane, batangiriye umutwe w'ingangurarugo ubwo batangiraga kwiga kurasa barasa imbeba, banabumba inka zo mu byondo. Ikigaragara ni uko Gasindikira agomba kuba ari imfura ya Rusuka, akaba yaba aruta Gahindiro cyangwa bajya kungana, dore ko n'ubundi bareranywe. Nyombya na Rukikana bigaragara ko ari abana ba nyuma cyane ba Rusuka, ku buryo Gasindikira yababyaye. Ibyo bigaragazwa n'amasekuruza. Iyo ufashe abana babiri bo mu kigero kimwe, umwe ukomoka kuri Gasindikira n'undi ukomoka kuri Nyombya, abo kwa Gasindikira bageza ku isekuruza 7, naho abo kwa Nyombya bageze ku bisekuru 5. Bikaba ari nako bimeze kubo kwa Rukikana. Mbese ubona ko Rusuka yabyaye Nyombya na Rukikana akuze. Ikindi cyaba impamvu yo kudindira kw'ibisekuru byo kwa Nyombya no kwa Rukikana ni uko abuzukuru ba Rusuka, Mukemba na Bucanogo, bashobora kuba ari abana ba nyuma ba se, ibyo bigatuma ibisekuru bibiri bitakara. Kuri ubu imiryango ya Rusuka iboneka muri Nyaruguru, akaba ari Nyombya wagiyeyo agiye kuhabera umutware. I Kibungo naho mu Gisaka hari abakomoka kuri Nkeramugaba wahoze ahatwara, hakaba n'abandi basigayeyo igihe Rusuka avayo. Ibyo bikemezwa n'umukecuru Nyirandorero w'umusukakazi washyingiweyo akabona iyo miryango yombi mu Gisaka. Indi miryango ya Rusuka iboneka mu Mutari Gatsibo, ikomoka kuri Mukemba wavuye muri Nyaruguru kwa Senyombya, nawe aje mu kazi k'umwami ahi Gatsibo. Abandi bari mu Bugande nka bene Rugagaza rwa Mukemba na bene Zigirinshuti wa Nyirindekwe ya Mukemba. Abenshi rero bakaba bagandiye mu mayaga ya za Muyira. Ubuhake bw'ibusuka. Ubuhake nk'uko buvugwa yari amasezerano umuntu wabaga afite icyo yifuza, cyane cyane nko gutunga inka cyangwa kurengerwa, yagiranaga n'uwashaka ko abimushoboza. Uwo akamubera shebuja, undi nawe akamubera umugaragu. Shebuja amuhaga inka zigatunga umuryango w'umugaragu, yagira n'ikibazo cyangwa se ahohotewe n'umuntu ukomeye, shebuja akabimugobokamo. Umugaragu wageraga shebuja ufite imbaraga n'ijambo ibwami, yagendaga yumva afite ishema mu bandi. Umugaragu nawe yagomba gufata neza inka aragiriye shebuja, akazazimumurikira zidafite amanegu, agaherekeza shebuja mu rugendo, akanamwubakira inkike y'urugo, akajya amuzanira inzoga cyangwa imyaka bitewe n'icyo shebuja ashaka. Umugaragu kandi yagombaga kuba ingabo ya shebuja, ku buryo yamutabaraga abaye atewe cyangwa ateye. Ku mpande zombi habaga harimo inyungu, kuko umugaragu yabonaga kuri shebuja icyo atakwigezaho, na shebuja akabona ku mugaragu icyo atakwikorera we ubwe. Iyo umugaragu yagayaga shebuja yaramwimuraga, akajya kwishakira ubuhake ahandi, na shebuja yagaye umugaragu akamunyaga inka yamuhaye. Kugeza ubu twamaze kubona ko umukurambere mukuru Rusuka wageze mu Rwanda ku ngoma Mibambwe wa gatatu Sentabyo, ari we muntu wa mbere mu Basoka wacyuye ubuhake ibwami ku ngoma eshatu, ni ukuvuga ku ngoma ya Sentabyo, iya Gahindiro n'iya Rwogera. Abamukomotseho nabo bagiye bagabana cyane ibwami, bamwe ku giti cyabo, abandi bagahama mu bya ba se na ba sekuru, ku buryo mbere y'1960 hariho Abasuka benshi batwaraga inka n'imisozi n'ingabo, kandi bakaba bari bahatse abantu benshi. Ibyo kandi byaterwaga n'uko umwami mushya wese wimaga yagombaga kwimana n'umusuka, nk'uko byagenze kuri Rusuka na Gahindiro. Mbese ni ukuvuga ko iyo himaga umwami mushya, Abasuka nabo batangaga umuntu mushya ugomba kuba umutware wabo ibwami. Reba nawe ko nyuma ya Rusuka, Gasindikira yimanye na Rwogera, Kamaka yimana na Rwabugiri, Kanyamugenge na Musinga, hanyuma umwaka w'1956 Rutagiragaho yimana na Rudahigwa rwihishwa mu gihe cya Yubile. Ibyo bigaragaza ko ku ngoma zose za nyuma y'umwami Gahindiro, Abasuka bari bafite abatware benshi mu gihugu. Ubwo twageragezaga kumenya uko bahakaga, abo twabazaga babanje kudusobanurira ibintu bibiri byari ngombwa ku muntu wese wifuza ubuhake, aho ariho hose yagombaga kuba yujuje. Icya mbere cyari ukugira isuku, ukaza wakarabye kandi wameshe. Icya kabiri cyari ukumenya kubahiriza igihe. Iyo shobuja yakubwiraga ati genda uzagaruke inyana zisubiye iswa, icyo gihe cyagombaga kugera wageze mu mwanya wawe, n'ibindi byose muzajya mukorana bigakorwa mu gihe cyavuzwe n'uko byavuzwe. Nyuma hakazaziraho n'ibindi bijyanye no kuba ingenzi mu magambo no mu butwari, ariko ibyo byazaga warabanje gutsinda biriya bizami bya mbere bibiri kugira ngo utone kuri shobuja. Shobuja nawe yasabwaga kuba ari imfura koko. Ibyo ni ukuvuga ko yabaga ari umuntu wita cyane ku ijambo yavuze akarihagararaho, kandi agasohoza icyo yasezeranyije. Ikindi agombaga kuba ari umuntu uzi kwita ku batishoboye n'abandi bakeneye gufashwa akabafasha. Iyo atabashaga gukora ibintu nk'ibyo cyangwa se akarenganya abahatse, yarabigayirwaga cyane mu zindi mfura. Hari umugani ubuza abantu gutatira ubupfura ugira uti uwanga ubupfura yanga gupfa. Ni ukuvuga ko aho kuba imfura gito bitewe n'ibihe bikomeye byarutwa no kwipfira ariko ugapfura imfura. Ni muri ubwo buryo ubuhake bwasumbanaga, hakaba ugira shebuja mubi, hakaba n'ugira shebuja mwiza, bakavuga ko shobuja ahaka neza. Mu gihe Ababiligi batangira gukuraho ingabo z'u Rwanda n'ubuhake, bategetse ko umutware ahaka mu karere ke, bityo hakavaho uburyo bwariho bw'uko umutware wasangaga afite abagaragu cyangwa ingabo n'ibikingi ahantu hatandukanye mu gihugu. Urugero, wasanga afite ingabo n'ibikingi mu Kinyaga, izindi ziri mu Murera, izindi mu Gisaka, kandi shebuja atuye nko mu Ruhango, maze abagaragu bagakora ingendo ndende batuye shebuja baje kumuhakwaho. Ababiligi bategetse ko abatware bagurana abagaragu, maze umuntu agahaka abagaragu ba mugenzi we bari mu karere ke. Byaje kuba ngombwa ko abantu bari mu ngabo z'Intaganzwa bari mu burasirazuba mu karere ka Rwamagana, mu gihe shebuja Ntubu wari utuye mu Kabagari, Agurana ingabo na Rwabutogo watwaraga Uruyange, akaba yari atuye i Rwamagana. Umugabo umwe witwaga Karekezi mwene Shamugambira wari intaganzwa wari utuye iburasirazuba, yasanze Rwabutogo wagombaga kumubera shebuja mushya, aramubwira ati: "Ngaba abana banjye n'umugore wanjye n'ibyanjye byose ndabiguhaye, ariko hari ikintu kimwe ntaguhaye. Icyo kintu ni umutima wanjye, kuko nawuhaye Nturo." Uwo Nturo kandi yaje kugurana abagaragu na Kayondo Kambanzabigwi watwaraga ingabo zitwa Impamakwica, akaba yari atuye muri Nyakare mu majyepfo. Ubwo baguranaga, umugabo umwe wari intaganzwa witwa Kamugunga ka Kabaryonjya wari utuye Cyamutumba aho muri Nyakare yaranze rwose, maze aza kwa Nturo n'uburakari bwinshi, aramubwira ati: "Wa gisambo, wiha kungurana, wabonye ndi inka cyangwa ihene? Ndanze, nta wundi databuja nzemerera utari wowe." Ibyo byerekana ko guhakwa byari ubushake, ugahakwa kuwo ushaka cyangwa utamwishimira ukamuvaho ukajya guhakwa ahandi, kandi uwaguhatse neza ukamukomeraho ukamunambaho. Tugarutse ku basuka batwaye, barenze abo turi buze kubereka hasi aha, ni uko tutabashije kubamenya bose, cyane cyane abo kwa Nyombya basigaye muri Nyaruguru. Ikindi kigaragara ni uko bari bafite ubuhake bukomeye ibwami, kuko bahoraga bagabana ubutitsa. Ubwo twabazaga abantu batandukanye, bamwe bahatswe n'Abega, abandi bahatswe n'Abanyiginya, abandi n'Abasuka n'abandi batandukanye, batubwiye ko muri rusange Abanyiginya batatangaga inka nyinshi, Abega bagatanga nyinshi bakanahaka neza, ariko ikibi cyabo ngo ni uko iyo bakunyagaga bagusigagamo imvune. Bageze ku Basuka, bavuze ko bari mu bantu ba mbere bari bazi guhaka neza. Bavuga ko bahaga abagaragu babo inka nyinshi, ababyeyi b'abagaragu n'abana babo kugeza ku buzukuruza, bagakomeza gutunga izo nka bazihererekanya, bakongeraho ko kurya batanyagwaga nabo ntabwo banyagaga. Igihe kimwe umugabo w'Umusuka Senyagahanga ngo yagabiye inka n'ibwami, ayigejeje hanze ahita yihera umuntu, agaruka mu nzu ikambere, bamubaza niba yigejeje iwe imuhira, abasubiza ko amaze kuyihera uwo yabonaga ayikeneye cyane kumurusha aho hanze, yongeraho ko aho ijya hose ari mu ndorero. Ngo hari n'inka yigeze kubura yanga kuyishaka, aravuga ati: "Nimuyireke, aho ijya hose ni mu ndorero." Ubwo yabwiraga ibwami ko amaze kwitangira ya nka, aravuze bati: "Ibi ni ibiki ko abagaragu bacu b'Abasuka basigaye baturusha guhaka?" Bari babivugiye ko Umunyiginya wari waherewe inka hamwe na Senyagahanga yahise ayishorera aruhuka yagejeje iwe. Umuntu umwe washimye ubupfura maze yemeza kubayo agize ati: "Nsanze nzasaza nsa n'imena, imanzi itajorwaho rukaze, mbarusha ikiruta ubwo ntamirije icyeza, mu ruhanga habengerana, uwo baririmba imena zikabowe, inkuba zikubita uwanze kuba inkuku, ahora akuza imihigo." Dore urutonde rw'amazina ya bamwe twashoboye kumenya mu batwaye n'ababaye abakire ku giti cyabo bakagira aho bahaka. Usanga benshi baratwaraga mu karere kari hagati y'Akanyaru na Nyabarongo, ariho mu bwiru bita mu Nduga, kandi ikaba ari igikingi cy'umwami by'umwihariko, aho yagabiraga abatoni be gusa. Uwa mbere ni Gasindikira, igisingizo cye kikaba Rusindi Nyamusingizwa n'ingoma wa Rusuka, niwe wasimbuye se ku butware ku ngoma ya Rwogera. Uwa kabiri Kamaka, igisingizo cye kikaba Ngenzi y'abagabo, ise akaba Gasindikira, arazwi cyane ku ngoma ya Rwabugili. Uwa gatatu Nyombya ya Rusuka muri Nyaruguru, yari igisonga cya Rwogera. Undi akaba Mukemba, igisingizo cye kikaba Rutinduka mu gitero wa Nyombya, yabaye umunyabyuma wa Rwabugili Gatsibo na Muhura n'igice cy'Indorwa. Kanyamugenge yahoze atwara mu Gihisi cya Kavumu hafi y'i Nyanza. Ngirinshuti wa Semavenge yatwaye mu Bihembe bya Kabagari, ngo akaba yari umusushefu mwiza cyane. Nkunduwimye, igisingizo cye kikaba Intwaza wa Mukemba, yigeze gutwara Gatsibo na Muhura. Nyirindekwe ya Mukemba yatwaye Mahembe ku Ntenyo, ariko apfa bidatinze. Kanyamugenge ka Nyampeke yabaye umutware w'Indorero. Senyagahanga wa Matabaro yabaye umutware w'Indorero n'Abanyandorero nyuma ya Kanyamugenge. Rubirigita niwe wabaye umutware wa Gihisi cya Remera. Mukenga yahoze atwara Gitisi ya Nyamagana. Shamugambira ariwe Kanjogera ahimbye Rusanga, ngo yari azi gusimbuka cyane ku buryo asimbukaga urugo rw'ibwami nkuberane, akamenya no guhamiriza cyane bigatuma Kanjogera amukunda. Kambanda yatwaraga mu Rukomo i Kayenzi. Mubirigi yatwaraga mu Gishubi. Rutageragaho rwa Kanyamugenge mu gisingizo cy'akaba Bigabo by'inyana nyinshi, niwe wabaye umutware wa nyuma y'Indorero n'Abanyandorero. Yasaziye mu buhungiro muri Tanzania mu 1986. Bwishike bwa Nyamukanda nawe ngo yatunze inka zitabarika zitwa Indahinduka, ku buryo Rudahigwa yavuze ngo abaye umututsi yaba Bwishike, yaba umukene akaba umuhirika ngo kubera isuku yabo, yaba umucuruzi akaba Rugenzi wari umubazi Nyanza akaba yari akize cyane. Bwishike yari atuye i Kareba mu Mayaga, yapfuye mu mwaka w'1976 asize inka 5000. Mu mwaka w'1955 yari afite imodoka y'ikamyo yikorera toni 9. Turagushimira cyane ko udukurikira, tubiha agaciro cyane, ujye utubwirira n'abandi. Ndatekereza ko wamaze gukanda kuri subscribe no ku nzogera. Nanone mu gihe wumva wishimiye ibyo dukora, wabigaragaza dukandira kuri like cyangwa se ukagira icyo uvuga muri comment. Ushobora no kutubwira uti muzatubwire no ku mateka ya runaka w'ibunaka cyangwa ibyabereye aha n'aha. Tukurarikiye gukomeza gukurikira ibiganiro tugenda dushyiraho. Erega n'ubundi ngo utazi yava ntiyamenya n'iyajya.